amashimwe n'ayawe yewe mana wagize neza, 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 amashimwe n'ayawe mana yacu wagize neza. Amashimwe n'ay'Imana, amashimwe n'ayawe mana, amashimwe y'abantu bose bagushimira, amashimwe wumve, amashimwe tugushimira wumve, amashimwe y'abantu bose mana nyagasani, amashimwe yose n'ayawe, amashimwe yose n'ayawe, kuba tukiriho tugihumeka umwuka w'abazima, kuba tukiriho tukiri muri iyi si, tukivuga bikemera, tukigenda bikemera, ibyo byose kandi navuga ngo amashimwe n'ay'iki n'ay'Imana. Bishatse kuvuga ngo Imana yonyine gusa niyo ifite ukuntu ibigenza bikemera, Imana yonyine niyo ifite uko ibikora ibintu bikemera. Kristo umwami Imana niwe wenyine ushobora kukugirira neza, nta wundi muntu wakugirira neza. Niyo wataka, niyo warira ugahogora, mugani wa ya ndirimbo, ntabwo bishobora kuba byakunda. Rero mwumvise ko ije mu ndirimbo munzamutse mwikorasi ivuga ngo amashimwe n'ayawe wowe Mana wagize neza. Amashimwe rero mu by'ukuri n'ay'Imana, amashimwe n'ayo Uwiteka, amashimwe dufite kuba turiho, kuba tuvuga, kuba hari ibyo dukora bikemera, kuba tugenda bikemera, kuba turi kuvuga uyu munsi mu by'ukuri nkavuga ngo bikaba byakwemera, nuko ari amashimwe y'Imana. Kubera ko abantu bagiye badutega imitego myinshi, abantu bagiye batwifuriza kutabaho, abantu benshi bagiye bifuriza abandi kutagira icyo bageraho cyangwa se kutagira icyo baronka, ariko mu by'ukuri navuga ngo Imana yatanze ibitambo byinshi ku bwawe, Imana yateze imitego myinshi, iyitega indi bari baguteze kugira ngo ubu utakiriho, ubu utakiri mu isi y'abazima. Ariko kandi nakubwira ngo niko Imana ibigenza bikemera, Imana ifite ukuntu ibikora bikemera. Jyewe ubwanjye nihereyeho mfite amashimwe yanjye, nawe ubwawe kandi wirebye ufite amashimwe yawe. Jyewe nshimye Imana mu by'ukuri kuri iyi kamera ya Salomo TV, nshimye Imana ko Imana yandinze ikandengera aho ndi mu mujyi wa Kigali. Imana yarakoze cyane, maze iminsi itari mike, maze iminsi ntameze neza, maze iminsi ndwaye, maze iminsi ndwaje, urumva ni ibintu bitandukanye. Nararwaje, si ngombwa ngo uvuge ngo narwaje nde, ariko kandi muri famiye twagize uburwayi turarwaza, ariko sinshatse kubivuga. Ariko ndashima Imana ko byagenze neza, bikoroha, abantu tukaba tukiriho duhumeka umwuka w'abazima. Nanjye ubwanjye nararwaye birakomera, ariko kandi si ngombwa ko abantu bamenye ibyaha byose, ariko ndashima Imana mu magambo make ko Imana yumve ko yishimiye, yumve ko yishimiye kandi cyane. Ngira ngo rero abantu mudukurikirana, ni njye Salomo nakinanira Imana, urabona ko naje ameze neza cyane. Mu by'ukuri ntacyo nshinze Imana nta kintu itakoze, ariko kandi reka mbabwire ngo ntabwo biba byoroshye n'aka na gato. Ibiguhiga ntibizabura, n'abakurwanya barakomeje, ariko Imana nyir'ijuru n'isi ntiyivuganye nawe nonaha. Uramenye ntushidikanye, n'ibitari ibyo yarabikoze, ariko Imana nyir'ijuru n'isi
niyivuganye nawe nonaha, dore amahanga yose yo mu isi ahagurukiye kukurega, inama zirakorwa rwihishwa, ngo barashaka kuguhitana, bazagukura he, bazakubona he, ko Imana ariyo ifite urufunguzo, uramenye ntushidikanye, n'ibitari ibyo yarabikoze, ariko Imana nyir'ijuru n'isi niyivuganye nawe nonaha, dore amahanga yose yo mu isi ahagurukiye kukurega, inama zirafatwa rwihishwa, ngo barashaka kuguhitana, bazagukura he, bazakubona he, ko Imana ariyo ifite urufunguzo, bazagukura hehe, bazakubonera hehe, ko Imana ariyo ifite urufunguzo. Kuba nicaye hano ni mu mugambi w'Imana, kuba uri kundeba wowe ukurikiye Salomo TV ni mu mugambi w'Imana, kuba turi kuganira mu by'ukuri navuga ngo jye si imbaraga zanjye, ahubwo ni mu mugambi w'Imana. Umuririmbyi umwe yaravuze ngo Imana yaremye ijuru n'isi, iremye isi n'ibiyituye, yonye ko ari byiza cyane, irema Adamu ngo abigenge. Imana yaremye ijuru n'isi, irema isi ndetse n'ibiyituye, ibonye ko ari byiza cyane, irema Adamu ngo abigenge. Izo ni indirimbo z'abahanzi, z'abasizi baririmba bagiye bandika, mu by'ukuri ukumva nazo ziragufasha, wazumva ukumva uruhuse mu mutima, rimwe na rimwe bitewe na situation cyangwa se situation uhagazemo cyangwa struggle urimo, ukumva hari icyo bigufashije. Iyo urebye muri Kigali ukabona ari abantu, ukabonamo za marine, ukabonamo abantu batandukanye bari mu buzima bugoranye butandukanye, njyewe nkanjye Salomo nkavuga ati ndashimira Imana ko ntabaye marine hano Nyabugogo, ntabaye marine muri iyi Kigali ngo njye nirirwa nterura imizigo nk'uko abantu bamwe bagiye babyifuza, ngo mbeho ubuzima bubi. Umuntu uriho ubuzima bubi ntabwo aba asa gutya, umuntu uterura imizigo nta suku, ngira ngo nawe urimo urabireba, ntabwo ari ugukesha cyangwa ibindi, ahubwo ni ubuntu bw'Imana, ni ubuntu Imana yatugiriye. Imana yatugiriye ubuntu bwayo, idutiza ubumenyi cyangwa se duha ubumenyi bwo kugira ngo tugire icyo dukora muri iyi Kigali ndetse no muri iyi si. Ariko kandi nkubwira ngo hari abantu benshi batabyishimira, gusa ariko navuga ngo wowe utishimiye ko mbaho, ibyo ngibyo bizakurya bikubabaze. Wowe utishimiye ko mugenzi wawe wabaho, ibyo bizakubabaza, bikurye bigutonekerere nk'igisebe, bihore bigukorgoshora mu mutwe, bihore bigukorgoshora mu bwonko, kubera ko ntabwo ukunda iterambere ry'abandi. Iyo udakunda iterambere ry'abandi rero nawe ibyawe hari n'igihe bitakunda, kubera ko nyine nawe ntabwo ukunda iby'abandi. Njyewe nzakubwiza ukuri. So rero abantu badukunda, nageze ngo tuganire, maze babwire ko nari maze n'ibise ndahari, mubanze mumenye ko ari jyewe, tuganire, twongere twegerane, twongere twumvane ko tumeze neza, kandi tubishimira n'Imana cyane dushimira Imana mu by'ukuri. Ariko kandi ndagira ngo mbabwire ngo maze iminsi ndakora, maze iminsi bitameze neza kubera guhangana n'ubuzima bw'isi no gushaka uburyo ki bwo kugira ngo umuntu akore ibintu neza. Hanyuma rero reka nkubite mbangura, muri iyi minsi mike cyane ngira ngo tugiye gukurikirana filime n'abakinnyi benshi bazajya bakenera kuri iyi channel ya Salomo TV. Filime zitandukanye rwose zigiye kujya zica episode akomeye. Navuga ngo hari abavandimwe ngiye kuzana mu biganiro mu minsi mike cyane iri hano imbere,
tuganire. Abavandimwe ndababwiye, ntabwo mbabwiye amazina yabo, ariko mugiye kubabona, mubone abavandimwe, mubone abakinnyi ba filimi batandukanye. Timu nshyashya tugiye gukorana nayo, itimu ifite imbaraga zikomeye cyane, zirimo abasitari bagiye batandukanye. Navuga ngo muzabikunde kandi muzakomeze kubikunda. Twagiye tugerageza kuvuga ngo dukore filime, tugasanga irasaba ubushobozi, kubona abakinnyi, kugira gute, ariko kandi Imana isubiriza igihe. Navuga ngo igihe rero ni iki? Igihe ni iki cyo kugira ngo abantu babone ibyiza, abantu babone ibyiza biturutse kuri Salomo TV, abantu bagende babikurikira kandi bigende neza. Nababwira ngo wowe ufite impano yo gukina filime rero, ukaba ufite izo nzozi, hari ababishinzwe kuri Salomo TV, ushobora kumvugisha nkaguhuza nabo, kuko nanjye ntabwo ari igihe jyenyine ufata umwanzuro, ni timu nini. Hanyuma rero hari n'umudirector nawe nzamuzana, tuzaganira, ariko kandi icyo gihe muzitegure ikiganiro tuzagirana, tuzakorana n'uwo mudirector, niwe uzaba ushinzwe ibya filime, niwe nashyize cano mu biganza, ndamubwira ni iyi cano ya Salomo TV ndayiteruye nyigushyize mu biganza, kugira ngo ube wayirwa uri kuyimanaginga, managinge ibikorwa byayo, hanyuma kandi umenye ngo bimeze bite, iki kijya mbere, ni iki kigomba gukorwa kugira ngo ibintu bikunde. Aya mafaranga yo kuri YouTube, amayero ya YouTube, amadolari aboneka ate? Ese abantu barayabona aya mafaranga? Abantu barayarya cyangwa bimeze biti? Hanyuma rero turareba, turavuga duti ibi bintu birashoboka. Umuvandimwe cyangwa se umugabo umwe witwa Ndimbati niwe ukunda kuvuga ngo byose birashoboka. Byose rero birashoboka, nta kintu kidashoboka, upfa kuba wizeye gusa ko Imana ihari kandi ko Imana ifite ububasha ku bintu byose. Navuga ngo rero ntizindi mu magambo, gira ngo ni timu izaba igizwe n'abantu benshi, abadamu, abakobwa, abasore n'inkumi, ndetse n'abagabo bagiye batandukanye bakeneye kuza muri izi filime, muzagenda mubabona. Ndabashimiye cyane rero abo tumaze iminsi tutaganira, ariko kandi murabonye ko ndahari. Sizi mwari mwarambuze mwibaza ngo byagenze bite. Ndahari rero, nuko ari ibintu umuntu aba ahugiwemo, ariko kandi ndahari. Ndabakunda cyane rero, Imana ikandusha. Ubonye iki kiganiro gisharinge, ugisangize n'abandi bose. Murakoze cyane, murakoze. Ciao. Kora subscribe utarayikoze, like, share ndetse na comment. Kandi wewe wayikoze, mvuga ngo uri uw'ingenzi kandi uri uwo gushimirwa cyane. Ibindi byose Imana y'amahoro ikomeza kugenda iturengera kandi ibarengere. Imana ibarebe icyoroshye.